Umwarimu yarabajije ati umurwa mukuru wa Somalia witwa uti umunyeshuri witwaga Otis ati Bombo Blast mwarimu abwira Otis ati ugomba kwita ku masomo yawe kuko utakita Otis abaza mwarimu ati nshobora kukubaza akabazo nanjye mwarimu ati mbaza Otis ati uzi Tracy mwarimu ati oya Otis ati uzi Foibe na Ruth mwarimu ati mwarimu yishimye ati ku cyumba z'abantu ni bande Otis ati ugomba kutita ku mugabo wawe kuko utakimwitaho